Haleluya, bwoko bw'Imana. Amen. Nk'uko bimenyerewe, nitwa Pasita Nzabiri. Mwese mukaba mwaje gusenga, mwese mushaka kuzarya mu ijuru. Phone zacu zirihera. Imana yacu, turagusabye, turakwinginze, uturinde, udukuremo abantu babi. Bana umwana aho ngaho, twivugira ibyacu. Ubutunzi uzamu ubutunzi, abandi uzabahe ubwo bashigaje, ubwo nashigaje. None se mwana? Yego bro. Ya materaniro arabera hariya kuriya paruwasi, warayumvishe nawe? Nanjye nigeze nyumvaho mu makuru ko azaba rwose. None nawe wari ugiyeyo? Nanjye nari ngiyeyo. Okay, twagiye, nanjye ndi umukozi w'Imana. Nanjye kabisa, twese duhurira Nkorera muri abakozi b'Imana paruwasi. Kabisa. Umva, Imana iduhane umugisha ku birenze Yego. bwinshi. Nawe. Urakoze cyane. Ni sere mwana, dusenga neza. Mbaza ibyari amatorero yanyu nayo, sinzi ibyanyu. Usenya ko dusenga neza. Yego. Dusenga neza n'izina ry'Imana. Ndaba ndeba. Ahubwo uzavuga. Amakuru neza. Namwe tujyanye ku materaniro. Namwe mwabyukiye gusenga, hari amateraniro. Dukomezanye. Abakozi b'Imana, nk'uko Imana yavuze ngo ahantu hose tuzasengera Imana izatwumva, rero nimwite aho tugiye gusengera, ahubwo mwite ku byo tugiye kuvuga n'ibyo Imana igiye kutubwira. Imana ibarinde, amen. Murakoze cyane. Mwicara aha ngaha. Haleluya, bwoko bw'Imana. Amen. Nk'uko bimenyerewe, nitwa Pasita Nzabiri, ukomotse muri paruwase yo mu birwa bya Komore, nkaba naje kubaha ijambo ry'Imana. Yego pasita, n'ubundi ijambo ry'Imana niryo ryatuzanye. Pasiteri rwose, ihangane tubwiye ibintu byiza pe. Ijambo ry'Imana ni ryiza, ritubeshaho. Yego, ndumva mwese mubizi. Reka dutangire twiragiza Imana. Imana yacu, turagusabye, turakwiginze ngo uturinde muri aya materaniro, udukuremo abantu babi, usigaze abeza gusa. Njye nkwereke. Ubutunzi uzamu ubutunzi, abandi uzabahe ubwo bashigaje, ubwo nashigaje. Ngaho ziba, nabyumvisha. Kandi Mana, ndabizi ko uzabinkorera nk'iniga yanjye twahuje umubabaro kuva kera. Ibyo bintu kandi mbisabye nizeye ko uzabinkorera, kandi urakoze mwami wanjye, amen. Mwese mukaba mwaje gusenga, mwese mushaka kuzarya mu ijuru. Phone zacu zirihera. Imana yacu, turagusabye, turakwinginze, uturinde, udukuremo abantu babi. Bana umwana aho ngaho, twivugira ibyacu. Ubutunzi uzampa ubutunzi, abandi uzabahe ubwo bashigaje, ubwo nashigaje.